Amakuru kuri Mura TV. Umushabitsi ku mbuga nkoranyambaga uzwi nka Keti Bashebe nyuma y'igihe abigira ibanga yatangaje ko ari mu rukundo. Keti Bashebe arazwi cyane mu gucuruza imideri, kwamamaza binyuze ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko Instagram. Usibye ibi ashyira ku mbuga nkoranyambaga, akora n'ubundi bucuruzi, ubwubatsi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Icyakora uyu mwari w'ikimero, ubuzima bw'urukundo rwe bwakunze kuba ubwiru. Usibye Sadio Mane bigeze kuvugwa ariko bikaza kuba ibihuha. Usibye Sadio Mane kandi Keti Bashebe yigeze gucudika na Peter Okoye wo muri P-Square, ariko nabwo haza kumenyekana amakuru ko ari inshuti ye isanzwe. Kuri iyi shuro yashyize umucyo ku rukundo rwe, avuga ko yifuza kuba umubyeyi nk'inzozi yakuranye. Mu kiganiro yagiranye na Radiyo Rwanda, mu makuru yabajijwe aho ageze akora mu nzozi ze zo kuba umubyeyi, yagize ati mbese yabaye nk'useka ati ntaho mbigeze ibyo kuba umumama, ndacyari umukobwa ariko buriya igihe kizagera mba umubyeyi kuko ni iby'Imana. Keti Bashebe kandi yabajijwe niba afite umukunzi, arabyemeza. Yagize ati cyane rwose umukunzi we arahari. Abajijwe niba ari mu gihe runaka ateganya gushinga urugo, yavuze ko atasaba umusore yavuze ko atasaba umusore ko babana. Ati nakubwiye ko urugo ari Imana irutegura, ntabwo abantu bose baba bafite igeno rimwe. Ushobora no kubona Imana igize iti wowe ntabwo wenda sinzi. Ibi yabivuze mu gihe abayeho mu buzima bw'imyidagaduro, ariko nanone akagira ibanga cyane ku bijyanye n'ubuzima bwe bwite. Keti Bashebe niwe waje gutangaza ko ari mu rukundo n'umusore yakomeje kugira ibanga. Avuga kandi ko atakwisabira umusore ko bashakana, ategereje ko yibwiriza. Ni ukuvuga ngo we atangaza ko umusore ari ugomba kuba yakibwiriza kumusaba ko bakundana. Uyu Keti Bashebe ni umushabitsi ku mbuga nkoranyambaga abantu bagiye bamenya mu bikorwa bijyanye n'ubucuruzi bigiye bitandukanye. Ni ayo makuru twari tubafitiye ku bijyanye n'uyu Keti Bashebe. Tubashimiye ukuntu mudukurikira muri benshi. Iyi ni Mura TV nk'ibisanzwe, njye mwumva ni Gift Mura. Ibiganiro byacu nakagaruka, mureke tuze gura mu biganiro bitaha.